Rwose ntwara neza. Garafureri iki? Garafureri iki? Garafureri iki? Nyine yewe. Ayaye, ariko urazi imirimo y'aha ngaha nayo njyewe imaze kundambira. Ibirimo byose nta wundi ubikora, ni njyewe, ni njyewe. Buno ngubu wabona bampemba kungaburira, bangaburira rimwe na rimwe nabwo banga, ariko barangiza ngo njye gukura ibijumba. Ubu baranyohereza gukura ibijumba nabyo bitashoye. Ubu ndakareka, ntabwo najya. Ahubwo munywanyi wanjye Vicky niwe muntu twarohanye muri ino sibo yacu. Reka ngende njye kumureba, hanyuma tujyane i Kigali tujye gukora amafaranga, bazajya banaduhemba. Kuko urabona ntabwo wanankoresha ameze gutya, ahubwo wampa nk'imyenda nyine yo gukorana. Wose uje kugenda uguzwa n'icyo wari umwe mesete barake. Iyi niyo ngira, urabizi do. Ubu se wagenda i Kigali wambaye gutya? Ndagutwa mushiki wanjye. Mushiki wawe nta kibazo, ariko uzane n'akantu ko hejuru, kuko urabona ntabwo nagenda ameze gutya. N'ipantaro wenda, ku buryo wajya wenda n'umusirimu, wenda narangije nane yisumbuye. Byibura kujya wajya bagira ngo turavukana. Ii, nyine nawe ushyiramo ibyangombwa byatanje nawe. Nari uburyo bazajya bahita bavivura bakavuga ati: "Abangaba rwose tubahaye akazi." Dore ngibi sha, jonjorere bijya mushiki. Aha ngaha niho mushiki wanjye abika. Hano niho abika. Ntacyo kizaba ari ukuntiza. Cagura. Reka ishati, ariko ipantaro yo ni iyawe. Oya, nayo ndayiguhaye. Urayinije nayo Dore n'udukweto twiza, ariko aba yanifunze. Ayayaya, sha mushiki wawe. Ah, noneho mbona noneho ko nanjye ngiye ku cyangwe. Sha, barahita bakaduha pe. Nawe ndabona wifunze fresh nare. Ariko ishuri ryanjye abera nanjye amashuri. Wana barahita bakaduha. Aka kantu kapfuye. Ah, kamubwire rero. Kumva kuzana igikapu cya grand frère, ukumva? Igikapu. Reka noneho cyenda nyizane noneho, ku buryo barahita bavuga ngo turi abasirimu batanje. Tugende. Wana, akizanye. Ese biravuze ko Kabicogeye kano gasuka kumanisha. Sinjye wabona mpageze, ariko ndabona mpageze, ariko ibintu by'inzara, inzara imeze nabi bya cyane. Bya bijumba ndabitsikamira, my friend. Se ko nta murumuna wanjye nasize hano, ndeba hakinze barahari? Harakinze, wasanga agiye kuvoma mani, reka tugire. Agiye kuvoma. Nari reka mbanze mbike amasuka. Gira vuba mani, ubahuke mani, ugende. Urabizanye se? Uzi ko bibuze? Uramubuze? Ndamubuze mani, sinzi iyo yohoheye mani. Niba umubuze, ntabwo ibijumba biteretse hariya. Ibijumba se bihateretse wabicaniye? None se ntabwo ibyatetse kandi? Yari kubiteka se bidahari? Ntabihari, iziko ntabwo riherukamo umuriro. None se uko bivuze ngiye ko mbwiriwe? Amani, ngwino ujye kure n'ibyo ndakubeshya. Mani, ngaho reba, sibyo nakubwiraga? Kagaswa, wagira ngo iziko rimaze ukwezi ridateka. Do, wakoramo ntunashye, twakoramo ntunashye. Ndakica, ndakica. Nta n'ikijumba giherukamo, nta Najya bigori kwiga yokeje. narangiza nabaza n'ubukwe. Amani, noneho ngenda mukoma. Mani, wowe se ugiye? Ngiye, nayo ngiye kuvoma mani, amazi mani. Uri kujya kuvoma, ntabwo uzi ibyabaye wowe, ntabyo uzi. Ibikapu byacu, ibintu byose babijyanye, nta kintu kikiri mu nzu. Babijyanye se? Babyibye, ahubwo banza nawe bamwibye. Bivuze ko nanjye ubwo Yesu Kristo, none ubwo bivuze ko banjyaniye nayo pantaro nyuma y'igihe nguze. Komani, hari igihe yivugishwaga ngo azajya i Kigali, ashobora kuba yagiyeyo. Igitekerezo, tujye kubireba mani, tubyirukanka uko kose, ntabwo kiragera kure. Ndabizi ni ikinebwe mu kugenda no mu gukora byose, nawe kitanirwa. Reka tugende. Yaratubivugiye kwa general, shaka tujya gukorera amafaranga. Niyo nabona ko uboye. Uboye niko ushaka ingendo mani. General ashaka kuragira ingurube cyangwa iki. Aha, uramubona. Yega, hano hantu byahakikwa kose. Tugezeyo ye. Papa, tugeze hano manza ariho ku Ruyenzi, hano ukuntu hameze neza. Cyane, ni sawa. Ubu umujyi twawugezemo ubu ngubu. Biriya si byo biriya. Turiya nibo mani nibo. Kanze urebe. Rwose ntiwaraneza. Garafureri iki? Garafureri iki? Garafureri iki? Nyine yewe kwere. Igikapu cyanjye wari ukijyanye he? Igikapu nyine nari nyitije. Mani itange. Yewe n'agapfukamunwa kasigira kwa we mayonnaise. Genda mu ishati yawe n'ubundi. Mu ishati yanjye. Waratunaniye. Ubundi kuri umunebwe Ishati ubundi tugiye uzashobora. iyi. Ishati ugiye yihera. Ya shati njyana mu misa. Tudere nguru shati yawe. Genda ujye kugura iyo. Uzagwe. Ejo bundi tuzaza tuzanye imodoka sha n'amataci. Dore ugiye ntuzagaruka uri imbwa. Ari i Kigali. Bahita ngo iki? Ku Ruyenzi apa? Hamwe hatwiye. Twahageze ubu twahageze. Ubu se izi ndabyo aho wa mukozi aheruka kuzikoramo ra ko mbona zashukunkuye? Ntabwo muzi ko se ari muri Covid? Murashaka iki? Akazi. Turi gushaka. Akazi. Okay, nari nkeneye abasore nka babiri. None n'ubundi urabona ko turi babiri. Hari turi abasore. Turi abasore. Mfite ingurube, mfite n'ihene. Ibyo bintu mwashobora kubikorera? Njye nabishobora. Kubikorera Okay. gute? Kubikukira, kuzahirira ubwatsi bwo kurya, ibintu byinshi cyane. Nigeze ngo ni ukuzibaga, none ngo ni ukuzikukira. Iyo mico niyo mu cyaro. Aha jyana uyu nguyu. Imico yanyu yo mu cyaro rakosha. By'akazi nakemeye. Aha we wakemeye. Nakemeye rwose. Tugende noneho. Gusa ubwo nibwo twavuga ko twe twavuganye ko tugiye gukora i Kigali kwa generali uha ngaha mu ngurube niho ugiye wowe. Ayo makare uzanye Akazi hano kose mu ni mujyi. akazi. Abakiriya b'uyu munsi ariko nababonye, kubona nsigaranye amandazi abiri gusa. Yewe Mana yakoze rwose, nta kindi. Nuko Kigali ni gutya imeze. Sha, yewe. Enda enda. Ay, ay, ay. Ah. Esha. Bite bya. Uri gucuruza amandazi cyangwa nawe uri kuyarya? Oya, ndi gucuruza ahubwo nimufate mama. Eh, nangahe? Rimwe ni iry'itanu. 5. Ibyo birakureba. 5. Nayabona. Bo. Oh, Ubwo se uri kwigira? biranizana, Ubwo se biranizana. uri kugira ngo utanyishyura? Nimba ari ibyo reka nze nguhe amazi. Ubu wowe twane. Ibyo uri kwigira ntabwo ari byo. Akira amazi kugira ngo mwaguhe amazi. Ubuse uko ibyo bicuruza amandazi utanizana rero niyo yanga. Ubuse woroshye ahubwo uri kurya. Mfite umutima. Nari nzi ko ndi bumubeshye ko nimize simwishyure, none ndeba amaye amaso wowe. Ako na Eko wowe cya kintu uzi ko ari igisambo. Eko reka mpamagare papa, ariko tuzi ko mama none ndabigenza. Yewe. Uziko mvunitse inda n'umugongo yewe we. Ariko uyu munsi nawe. Ariko noneho ntabwo. Najya kwiyahirira. Ikisa n'icyanda. Mereza imyenda yanjye wayanduje mayonnaise. Mereza vuba vuba. Ubu ndabona uri n'ibideyi ubu ugiye mu kazi. Mereza ibideyi ntibikureba. Mereza Mereza iki? Mereza imyenda yanjye we. Ah, yiko. Ariko se wowe ubundi ni ukuza unyaka ibyawe gusa utananshuje. Mereza rebye nkoze kandi nabibonye. Uyobewe ukuntu turi inshuti, twari inshuti mu isi yacu. Iyi ipantaro yikoreramo cyangwa uhome. Kuramo vuba vuba. Kanyikure, ujyana. Kataramagara barahaha sha. Mereza shanda nzajya nyikenyera. Ndaguma n'isengeri yanjye bintwaye iki? Nawe kuramo. Ubu ni inkweto urazinyakase? Ego ko. Yesu we. Ingizi uzovanamo vuba vuba. Ubu ndakira. Bose azama izanjye sha. Mereza n'inkweto we ni za mushiki wanjye ziba zaramenze. Umyambare we muri Kigali. Zakumena urwo rutwara rumeze nk'urwa Ritiko. Ninde uzankura, ninde uzankura? Ariko njyewe amashuri yanjye se ninde wankura? Amashuri abiri kandi ntabwo wari wigaga uba n'uwa nyuma. Ariko se mba uwa nyuma ibyo njyewe ibyo birakureba. Ariko noneho ewe uyu munsi noneho iminsi iragwira. Umunsi ashobora kuba ari uw'umwaka. Ese naba nawutewe nandera? Ese ubu ngubu ndagiye i Kigali meze gutya koko nkagira ngo ndi umusazi. Ariko nako abanyakigali buntu ukuntu babaho. Buri wese abaho uko ashaka, wagira ngo ni ubusirimu, wagira ngo ubu navaye, ubu nanagiye aho kajya kugashaka. Noneho nshatse no kunyara, noneho hakuze zino sinde wo kwikingaho umunota umwe, wowe reka nkwereke. Sha, nari nkubwe neza neza, abantu bahinga indabo nabo baba bankoreye, ubu nari kunyara. Nabi ariko se buriya ya makamyo ntabwo niko ubwo uragira utaho ngaho.